cya gihe cyo kwibuka kigeze banyarwanda, mundeke nanjye mvuga intimba yanshegeshe bavandimwe. Maze iminsi numva bavuga ngo bafite ipfunwe n'abatangiriye nabi bakarihanika. Iryo pfunwe ryabo ryapfukiranye ishavu ryanjye, iryo pfunwe ryabo ryatsikamiye ishavu ryanjye. Atakanyirubukozwemo, atakanyirubukozwemo, nyirubuteruranwe nake bakintumira. Atakanyirubukozwemo, nyirubuteruranwe nake bakintumira. Atakanyirubukozwemo, nyirubuteruranwe nake bakintumira. Atakanyirubukozwemo, nyirubuteruranwe nake bakintumira. Reka tubasuhuze bakunzi ba Karame Rwanda TV, turabasuhuza mwebwe mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda, turasuhuza abanyarwanda ndetse kandi turasuhuza n'impunzi z'amahoro. Kuri uyu munsi tugiye kumva ubuhamya bw'umuvandimwe Mukankusi César bakunze kwita Sezi, aho agiye kutuganiriza ku bijyanye n'amahano yabaye mu Rwanda guhera mu mwaka w'1990 kugeza kuri uyu munsi. Ijambo rero ni iryiwe, reka tumukurikire. Murakoze. Banje kubasuhuza mwese abadukurikiye muri kano kanya, mugire amahoro y'Imana kandi Imana ibishimire, cyane cyane abari mu ishyirahamwe Ibuka Bose Irengera Bose. Mbere yo kwinjira mu kiganiro nabateganyirije uyu munsi, nagira ngo twunamire abacu bazize amahano ndengakamere yabaye mu Rwanda kuva mu mwaka wa 1990 kugeza uyu munsi. Imana itabare abakiriho, ibakomeze, abagiye bakomeze baruhukire mu mahoro. Murakoze. Rero insanganyamatsiko y'uyu munsi nagira ngo tuganire, ibitekerezo mbahaye ni ibitekerezo byanjye giti cyanjye. Ngewe baganiriza nitwa César Mukankusi, ariko hano kuri za murandasi akazina bamenyereye ni Sezi. Ubu rero tugiye kuganira kuri iyo nsanganyamatsiko igira iti amahoro n'ubumwe mu banyarwanda, icyizere kingana iki? Ese mu Rwanda koko hari amahoro nk'uko ubutegetsi butubwira yuko abanyarwanda babanye bari mu bumwe mu kigero cya 94%? Ese ibyo bintu ni ukuri? Rero ikinyuranyo cyabyo usanga yuko ibyo abanyarwanda bavuga, ibyo ubutegetsi buvuga ntaho bihuriye, kubera ko amaganya ya rubanda asisikara ku munwa. Burya nta muntu uvuga amateka, nta muntu uvuga ikiriho nk'umuhanzi. Iyo wumva abaririmba, ubacuranga munanga, abo twumva batubwirira mu buvanganzo bwabo, wumva amaganya akenshi, wumva amarira, wumva imitima imenaguritse, wumva ko abanyarwanda bagirijwe kuva muri ino myaka 30, abantu bakiboroga, abantu bakiri mu cyunamo, u Rwanda rwose ruri mu cyunamo. Abandi bavuga bati ubwirabure bwatumaze. Rero icyo kibazo ni ikibazo nk'uko hari benshi bakunze kuvuga ngo cyakasamutwe. Kugira rero ngo tukinjiremo, nagira ngo mbahe agatekerezo kamwe. N'ubuhamya nigeze kumva bavuga ku bantu b'abaturanyi, nk'uko wavuga uko abanyarwanda turi,
noneho abaturanyi rero ubwo bakaba bari abantu bari bakundanye bahahirana bya bindi bya kinyarwanda tuzi byo kuvuga unsigaranira abana, kujya gutira isuka, kujya ikintu ukeneye ukajya kugifata ku muturanyi wawe, babanye neza mu buryo bw'amahoro no gutumirana byose. Igihe sinzi icyabanyuzemo kirabatandukanya, noneho umwe ararakara cyane, nuko bukeye ngo atangira kubaka igipangu kinini rwose cya metero nk'eshatu, ariko umutima we yibwira ati buriya muvunamuheto wanteye umujinya, ntazongere no kureba iwanjye nanjye sinzongere kumubona. Bukeye wa mugenzi we atangira nawe kujya gutunda amabuye n'umucanga n'iki, noneho uwari urimo yubaka igipangu arebye inyuma y'igipangu abona nyine mugenzi we sinzi ibyo arimo, ameze nk'urimo kubaka, nuko agira amatsiko ajya kumubaza ati ese uri mu biki? Ko mbona utundi imicanga, ko mbona warunze amabuye, urashaka gukora iki? Ndamubwira ati njye ndashaka gutinda kiriya kiraro, ndashaka ko rwose kimera neza, noneho tukajya tukinyuraho nta kibazo, dore ko cyari kimaze no kuriduka. Nuko umugenzi we warimo wubaka igipangu yumva rwose akubiswe n'inkuba, yumva arumiwe, aravuga ati mugenzi wanjye, inshuti yanjye, twagiranye ibibazo, twagiranye ibihe byo gukundana, tugira ubwo dusubiranamo, ariko ngewe byarandakaje bintera umujinya ku buryo ubu nari ndimo kubaka igipangu ku buryo utazongera no kureba iwanjye, ariko wowe wandushije umutima mwiza ku buryo urimo kubaka, urimo gutekereza kubaka ikiraro kiduhuza, rwose ngwino nguhobere, uri inshuti y'ibyiza, uri inshuti yo mu byago, twarabanye mu bihe byiza dusangira akabisi n'agahiye, ibyaduteranyaga nibyo bikeya. Nuko barongera barahoberana barishima. Bisobanuye iki mu mibereho yacu? Yuko abanyarwanda twagize ibihe byiza by'amahoro, twarashyingiranaga, twaranywanye, twaratonganye, twagize mbese ko twabanye turi abanyarwanda, twabanye n'ibirenze igihugu cyacu, twabanye n'amahanga, twari tubanye neza, ariko habayeho ibihe bibi cyane byabayemo amahano ndengakamere, amahano umuntu adashobora gushyira mu mutwe ngo abyumve, ariko byatubayeho biratubabaza twese. Ikibazo kiriho ubu ngubu ni ukuba ibyo bintu byaradutanyije, bikadushyiraho ikiraro kikariduka, abandi bakubaka ibikuta birebire ku buryo badashaka no kugira uwo babona, ku buryo badashaka kumva ko hari umubano wundi wasubira mu banyarwanda. Ibyo rero ni ukuvuga ko hari abantu bashobora kugira icyo bakubaka kugira ngo aya mahoro agaruke, kugira ngo uwo mubano w'ubumwe abanyarwanda babayemo, ubwo busabane bwongere bugaruke hagati y'abanyarwanda, hanyuma abanyarwanda bakaba babaho mu mudendezo, kandi u Rwanda rukaba rwava mu bwirabure turimo, kuko ngewe nicyo numva kiri imbere y'ibindi byose. Abanyarwanda bakava mu bwirabure, abanyarwanda bakera, tukibuka uko tubishaka, tukibuka rwose inshuti zacu, tukibuka abavandimwe bacu, ababyeyi bacu, abacu, uko bari kose, uko bagiye tukabibuka, ariko buri wese atari kuvuga ngo ndibuka uwanjye. Hari abibuka, hari abarira, hari abagira gute, hari ababujijwe kwibuka. Ibyo ni ibintu by'amacakubiri dukwiye gushaka uko twabikura mu buzima bwacu bw'abanyarwanda. Abavanganzo bacu baratubwira ati ubumwe n'amahoro niko kubaho, ubumwe n'amahoro niko kubaho, ariko twumva amagambo ashaririye y'abategetsi bacu, twumva
amagambo akarishye, amagambo y'amacakubiri yuzuye inzangano, bituma umuntu wese yibaza aho abanyarwanda barimo berekera. Usanga rero ko ari ibintu bihangayikishije cyane, urebye n'ibindi bibazo by'ingutu, ibibazo bituma rwose umuntu ashobora gutekereza akumva ko impumeko y'amahoro y'abanyarwanda ntayihari. Ubu bwirabure rero tubamo budusubiza mu byahise, bidusubiza mu byatubabaje, hari ibyo tuzi byanditswe n'amateka y'amaraso nk'uko abantu bamwe babivuga, amateka yasinyweho n'inkotanyi, amateka y'ubwicanyi. Aya mateka turayazi, mu bwicanyi bwabereye Ibyumba, za Ngarama ntabwo twazibagiwe, abaturage bari mu bigo bya Kabana, bari mu Ruhengeri, muri komini zabayemo intambara, amajyaruguru yose y'u Rwanda. Ibyo ni ibintu mbese za komine Butaro n'izindi abantu bibuka, impunzi za Nyacyonga, abapfiriye mu Rwanda barimo bahunga hariya mu Nzove, ibihumbi n'ibihumbi, inzira yose y'ubuhunzi, inzira ndende bagana mu yandi makomine y'u Rwanda atarimo intambara, ariko intambara yagendaga ikurikira ubwicanyi bwose bwajyanye n'intambara y'inkotanyi, kugeza abantu bageze muri Congo bakagwa mu Kivu, korera abo yishe. Ibyo byose ni ibyaha abanyarwanda bakoranaragamo, ubwicanyi bw'indengakamere. Ibyo rero tukasanga yuko igihe kigeze cyo kugira ngo abanyarwanda babisubiremo, bavugishe ukuri ko abanyarwanda bose babirenganiyemo, kandi ko ntabwo twabisubiramo kugira ngo uhore wibutsa abantu wowe wakoze ibi, wowe uri mu bahe, uri mu bashingwacumu, uri mu bacitse ku icumu, kandi abanyarwanda bose baracitse ku icumu mu by'ukuri. Si wowe watekereza ko wahozwa n'amarira y'abandi kugira ngo hakurya bari kurira, hakuno bari guseka. Ibintu biteye agahinda biri mu Rwanda tubirimo, turabibona, tubivugaho, tubiganiraho. Hari benshi rwose ubona ko icyo kibazo kibahangayikishije, ukakwibaza nyine se twarira twese twahozwa nande? U Rwanda rwacura imiborogo. Ako niko kaga abantu batinya, niyo mpamvu turimo kubisubiramo kugira ngo abantu bashake ibisubizo, kuko abababaye ni benshi, abasigaye bababaye nabo abagiye baragiye, ariko abasigaye bababaye barahari. Imfubyi z'ayo mahano yose, abapfakazi, impunzi mu gihugu, impunzi hanze, ndetse impunzi zarushijeho kwiyongera mu buryo butangaje. Ntekereza ndetse ko ibibazo abantu batabifatiye hafi ngo babyigeho, bishobora kongera kubyara andi mahano arenze ayo twabonye, arenze ayabaye ku isi yose, kubera ko ibyabaye iwacu ni agahomamunwa. Ariko uburyo imvugo zirimo zihembera amacakubiri, abavuga bati aba ni abacu, aba si abacu, uko abanyarwanda biyumva, n'ibindi bigenda byongeraho by'ubukene, byose bikaza bikaba impurirane y'ibibazo n'urucantege rwo gutekereza yuko u Rwanda rurimo rugana mu rwobo rw'abayanga. Tudakabije imvugo, bavuga ko u Rwanda rugeze aharindimuka. Abantu rero bakwiye kubitekerezaho bagatabara,
bagatabara kuko eh, ibintu birakomeye. Ntabwo umuntu ashobora kuvuga ibibazo byose ngo muri kano kanya tuba dufite iminota mike ngo uvuge ngo wavuga ibi wabirangiza, ngo uvuge imfubyi ibibazo bihari, uvuge abana bari mu bintu base babohoje cyangwa babanje kwica n'abari babituyemo, abana babivukiyemo bazi yuko abo batuye ari muri gakondo ya base kandi amateka atari ko abivuga. Ibyo byose iyo ubitekereje, imfubyi ziri aho, abapfakazi bandagaye hirya no hino, impunzi ziri hirya ziri hanze y'igihugu zose, abo bantu bataha bikagenda gute? Ese abo bose bababajwe, abo bose bagirijwe, wababwira iki? Gutekereza gusa nyuma y'ibi bizagenda gute? Ese abantu bafite ibisubizo by'ibyo bibazo? Hari igihe umuntu abyibazaho ukumva ibisubizo ntabyo, kandi ibisubizo bigomba kuboneka kubera ko ahari abantu ntabwo hajya habura ibisubizo. Hari ibisubizo bizaba birebana n'ubucamanza, hari ibisubizo bizarebana n'akarengane kabayeho, kwibaza abafungiwe ubusa. Ibyo byose iyo utekereje ukavuga ngo hari abana bato bajya bibaza ngo wabahongera iki, wabashumbusha iki? Abagirijwe bose bo mu Rwanda bateraniye hamwe bakakubaza bati akarengane kacu, ibyacu byangiritse, abacu bagiye, wabahongera iki, wabashumbusha iki? Kubahongera ni nko kuvuga tukubabarire rwose, dore impongano y'ibyaha byacu wayikurahe? Wabashumbusha iki? Wabaha iki cyabasubiza mu buryo bari bariho, mu buryo baba mu byishimo n'ibyo wabambuye uko byaba bimeze kose? Wabashumbusha iki? Wabahongera iki? Ibyo ni ibibazo, bya bibazo umuntu avuga ngo birimo gatanya y'Abanyarwanda. Wabashumbusha iki? Wabahongera iki? Ibintu rero bikaba bikomeye. Hari igihe umuntu avuga akumva gusa amarangamutima arazamutse, ukabura uko kubera ko wumva agahinda, ukumva ni nko kwa kundi umuntu ngo umutima usobetse amaganya ntabwo usobanura amagambo. Hari igihe nyine wumva kuko ushaka gushakisha ibisubizo, ukibaza ibibazo ukabona ibisubizo biragoranye. Rero ko abantu bashobora gushyira hamwe bagatangira gutekereza barenze ibitubamo by'ubwoko bwacu, nk'abahutu, abatutsi babihinduye ukundi, abarokotse, abagize gute, abicanyi, abishe mu Rwanda. Ibyo bintu byose ni uko bizashaka ko bihagarara, atari ko abantu bamwe batekereza ngo ubwoko bwavaho, kubera ko dutekereje ngo akangaka kabaye gutya, ngo ubwoko noneho ubwo turabwegeye, ngo ubwoko buvuye tubwibagirwe cyangwa se tubukureho. Ariko se n'ubuntu niba tutabufite, kuba twari ibisimba, twaricanye nk'inyamaswa, n'ubuntu tuzabwikureho? Gusa gutekereza uko umuntu ashobora kuba uwo ari we kandi akaba umuntu, akagira ubumuntu, icyo ni cyo cya mbere gikwiye gukurikizwa. Kuvuga ngo hazabaho ibihe byo gutekereza, ibihe byo kubabarira, nk'uko twabaye mu bihe byo kurira, mu bihe byo kunama, tukazabivamo tukaba mu bwirabure bwatumaze tukabuvamo. Noneho abantu bagatekereza ku mbabazi, imbabazi abantu bagomba kugirirana. Ntabwo ari ibyo kuvuga ngo ineza ya bose, ngo abantu ni benshi ntiwabona uko bacira imanza, ahubwo nuko abaturage bagomba kwigishwa nta gahato karimo. Buri muntu wese agomba gutekereza ku neza ye, ku neza ya mugenzi we, ku neza y'igihugu cyose, ku neza y'abacu bazaza nyuma yacu, kuko ibyacu twebwe turimo turatambuka, abana bacu, ku neza y'abana bacu. Dukwiye gukora iki nk'Abanyarwanda? Dukwiye gukora iki nk'Abahutu, Abatwa n'Abatutsi, muri aya moko yacu twabayemo tutazikuraho kuko bidashoboka.
dushobora kuyarenga gusa tukaba abantu dutekereza ko hari ibihano Imana yaduhaye, hari ibyo twanyuzemo, dushobora kwemera ko iki ni igihano, n'abari mu buhungiro n'abari mu gihugu. Noneho twize iki? Byatwigishije iki? Bitugejeje ku ki? Ubwo twigize abarokotse, abandi tukabagira abashingacumu, abandi bacikacumu, ubwo twabaye twigira agatsiko, abandi bakabaho hanze mu buhungiro muki, abandi ngo bari kota mu magereza y'u Rwanda tubafunze, twibwira yuko nitubafunga wenda twebwe tuzabaho neza. Ariko imyaka 30 ikaba ishize, 31, donc 30 itangiye kurenga tukiri dusubiye, ndetse nyuma yaho twari turi, kuko twari mu mahoro n'ubumwe. Ibyo ngibyo ngewe numva ko nta wabijyaho impaka. Twari mu mahoro dusubiye inyuma yaho imyaka 31 turacyavuga amagambo y'amacakubiri. Uyu munsi gusa nkaba nafashe akanya ko kuvuga kuri ibyo bintu bike, gutekereza amahoro twageraho gute, icyizere kingana iki. Icyizere kirahari kubera ko hari abantu bashaka kuzubaka ubwo bumwe, bazatera intambwe, abandi bakabarebera bakavuga ati ibyo uvuga ni ukuri. Hari abantu bazavuga bati ibi ngibi byarabaye, reka tujye imbere. Hari abantu bazabaho bazatwara abandi, kuko buri gihe hari intwara rumuri bavuga bati murebe muturebereho. ariko koko niba ugiye imbere y'abandi uba uri intangarugero, ube uri nta makemwa, ube uri icyitegererezo, utari icyapa kiyobya abandi. Kuko hari umuntu uri imbere abandi bakureba, kandi uri icyapa cyo kuyobya abantu. Ibyo rero nibyo nashakaga kubaganirizaho. Byaba birebire cyane, gusa ni ibitekerezo byanjemo muri iki gihe cyo kwibuka. Nkavuga nti icyambere, twubaka ubumwe dufite icyizere ko bishoboka, twubaka amahoro dufite icyizere ko bishoboka, ariko byose tubyikorera, cyane cyane tubikorera u Rwanda rw'ejo. Nidutekereza abana bacu, nidutekereza abazaza nyuma yacu, ntekereza neza ko dushobora gutera intambwe imbere. Murakoze cyane. Amagambo n'ibitekerezo biba ari byinshi, gusa icyo nababwira ngo Imana ibishimire kandi ibahe umugisha, kandi izanadufashe ibyo dutekereza. Amasengesho yacu tuzayashyira imbere y'Imana kugeza ije ikadusubiza, ikaduha igihugu cy'ubumwe, igihugu cy'amahoro, cya gihugu cyiza cy'abakurambere bacu gitemba amata n'ubuki. Murakoze. Atakanyira ubukozwemo, atakanyira ubukozwemo, nyiri ubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyira ubukozwemo, nyiri ubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyira ubukozwemo, nyiri ubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyira ubukozwemo, nyiri ubuteruranwe nake bakinumira.